Ikinamico. Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itorero ndamutsa rya Arabie ryabateguriye umukino witwa Ishema rishengura wanditswe na Niyonteze Fiacre unonosorwa n'itorero ndamutsa. Urwunguko rwa mbere rubaho mu muryango n'urubyaro. Burya nta mugisha uruta kubyara. Kandi koko kwibyara gutera ababyeyi neza. None se warabyaye abana bakabibirumbo? Wakomeza kubita urubyaro cyangwa byahindura inyito urwo rubyaro rumwayo ukarwita ikimwaro ukaruca mu muryango. Mwabantu mwe kuba umubyeyi biragoye. Yewe, ibyaye ikibozo irakirigata koko. Dukurikira umukino. Ariko ndebera viye wallahi. Niko papa, dako pao. Iji gifurumba kirimo ikimana. Iji cyose n'icyo nze n'imwetu ni kote mana. Ibyo birimo nyine. Aba telefone se musirimo kamugira ko kene goti n'inkweto. Ariko Faboji nasi bavala. Mana ibi nagro gobaga kubinzanira kuki mutumva ariko. Nange bantu myihungu nzi ndi umuntu iwacu ngwiriye maje kunsura. Nzamuka ni utanete tanuru twenzi ko muhoza ya ntungu aparika imodoka hano mu kigo. Ndibi n'ubundaburije mana nibyo bigo imodoka ngo muhoza muhoza se uramunutisha arakwicurira ni kure koko nahegiye kuzageraho wiga nka gusura none muhigo ndawuhigwenda gusoya gishimire mwana nishimire mwana nishima se mbyishimire iki hasi bundi vye bundi reka nkwibarizima ubwo waje utambisa ibyo birenge n'imyata igira muri urwana rwo ruhanda tambika ibirenge bitambaye n'inkweto gwaheye koko ariko ibi ni ikira ndaburiza amana madare na wari hose koko ngo ntambitse ibirenge Fabia ntasoni nyumvira nkavie kweri nk'ibizi nabatangiye kunyita abantu ishizina cy'abasaza wanyizi man ntukaje ukimpamagara hano pa urumva yumunsigaye nitwa Fabuji urumva mane yindi umustar uzwi hano mu kigo urumva ahubwo umereza ibyo umereza usubire wowe munange nkarenga imana yase nyine we benshi pase meza we benshi kuza se nyine rekura se rekura umusubire mu gihome gere Paulo nigeze mba mu gihome se yumvira bibi kaje mu gihome ari wowe nakwimana imbabarire ibyanjye ariko bana ubundi usigarana ko gafurumba kagafuka kawe imana urakamanikwa kugiti ko nako turabona asoni aha mu kigo bazi ko ngiye Fabuji ndi umustari ngo kimwe ngo umushitani sha Paulo imana imbabarire rwose Fabiani butura bwanje ngusiga ukorera shitani sha ese ubundi kohora muri za warahi wabaye umuswahili cyangwa ya nana kimwe nabaye nagatwiko turumva ese nibiki ahubwo nyine nunayengutse kuri papa urumva uvuge ko nyine uri umushumba wo mu rugo kano n'abayobozi n'abanyeshuri bose bazi ko papa ari umukire kandi nyine yibereye mu mahanga ariko yewe Fabiani wogakizwa azi sinakubujije wa ntubuze byose rwose warasoretse tsobe kububwa ariko vye urumva reka kunda burize nikire ukumpamagara icyo kizina wanyise kidatwika vye mbema na ruhira kavuno muheto gatwiko mwitano rya kumuriro wakirara ntasoni na kwimana imbabarire ngewe Paulo nize gutukana nshaje ngo se bavuze gakira sawa reka ibyo nari nkuza ni mbisubizeyo ntavuze ko nari sose ihene mbe yanga mwabo koko vyumva nti wasubize ibyo bintu byo bintu nago warusubiza yuko simu ni nkwitu waraye nago nge byamva mu nzara ibyo nzavara mu kirori cyo gusoza umwaka wandi wa peti baguze dustire nawe ashaka gusubiza n'intuntu warunzaniye imana nirekura se nyine hazimereza rekura mpano hano mpano hano bisubizo nange nzajya mbyiyambarira dore nta n'inkweto nari nkigi viye nkuraburese mbabarira umereza ibyanjye tudaserera hano mu kigabano bagahurura ariko banze ikibubwenge kugiye wa mwana
niko ibu kukunu musozi wose wa bushingo wari uwanje nkaba nkumaze nkugurisha kubera mwebwe Brasikazi nakurusho guse kurashinyika ari amazambu ya bushingo rurata musozi ushinze kurusha umukingo horari kuzatuma ririki komeza ushinyike sha isambo yacu ni mu mutwe bana ngo mu mutwe urahagira sahubwo Urezi niba warabyaye umwana utagira mu mutwe w'ubwo urahafite ezo ubundi utagurisha ngo ndihirira amashuri ubundi ukajyuma n'amafaranga ngo nigure udustire urumva ayo masambo yawe wari kuzamaza iki wari kuzahekenya n'ubundi kugiye no kwipfira ushaje ariko mwaretse gutuma nicuza koko amambere nagurishije amasambo ndihira musimu na muhoza nzi ngo bazanyamba barihire barumuna babo nabo none dore nta ninyinya banyeretse bahungu mwe azuni vye undi reka nkubaze undi makaka we kutamuvuga Nwamurira amashuri akanga kwiga ahubwo akigira ingegera yirwe yibarubanda busi igisambo nawe rero ngo warabyaye ure yawe yapfuye kera naramuhebye none nawe ngo hebese umwe basumeye merezi byanjye ahubwo ahubwo ndagitira rajima inaze ndamutinya se ndamutinya naze nawe mu ishuri shavu ryanjye kubyara nabi we nyine nako nyine urabona urumva urumva Paul uri umubuzi wacu ni numugome cyane urumva mana nakubona utambaye aragukubita kunoze nanga ibyo birenge bisicyonyogura bisicyonyoke ngo bisicyonyore sha bisicyonyore ofise gaho abisicyonyore yasiki ni komse jagenze wahora n'iki wa mubyeyi muze derege interi se wiriwe mwiriwe bite sha ni byiza direkte niko muze kuri hano urahakora iki n'umuhungu wawe niko muze naje kumusura ntubizi neza ko atari umunsi wo gusura se ariko ubundi ninde wo gukingurira hano rwose rwose mumbarize singuyu yema namurabuye kare urumva iriga bashumba bumva nabi ngo bake iyo bashumba iki ni igishumba kiwacu kandi yaba ari papa ari kuzategereza ku munsi wo gusura akazira rimwe n'abandi ariko ndebere ibishumba nta n'ikinyabupfura bigira aho muranyumvira rwose mubyeyi si ndi umushumba nako ni mumbabari utaba wose abantu bazima baba basabaryo ababyeyi namwe mukabyubujije koko izi nk'ibyo byose se muyobozi rwose ni mumbabarira ubunamaguru yahiye kuko mvuye kure cyane abana bo muri ngo abana Pawulo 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 vugisha kure nubeshe umuyobozi umva cicika wa mwana ubwana bw'ikigiye ko utubaha bakurura cyagenze bite nange byanyere muzera atambwira mbwira umuyobozi rwose ukundeba uko umaze amasaha atandatu ngenda mbuyo giterwa inkingi cyose barananirwa nagurutse saa cyenda z'igicuku none dore ngeze hano saa tatu zikwarushye koko ngaho rasa ku ntego ariko rasa ku ntego nigiriye mu nama ndimo kwihuta uri kunkereza nako nyine naje nzani umuhungu umuhungu dirigite ni umuhungu wa sebuja yego rwose ntabeshye dirigite papa yamutumye ngo nzanire ikote n'inkweto nzambara mu birori byo gusoza umwaka nyine nk'umunyeshuri urangije amashuri wongeye kunyihakana kandi ngo ni umushumba w'iwanyu ushaka kandi mbona musa dusa umva tuza we mwihorere mwihoranye hakane ntacyo ntugere kumvugira musha ariko ubundi muze ndakumva ni gute utinyuka kuzanira umuhungu wawe inkweto na costume we wambaye ibirenge ariko ubukoroni buzacika ryari koko ariko rwose naramwitangiye ariko ntabyemera ariko nakubwiye ngo cicika ntabwo wumva wapfushije ariko ntabwo ari wowe mbwira ntabwo ari muzehe mbwira ni wowe cicika ntugire kumvugiramo indiscipline vraiment agira ngo aho yarerewe simba indi myenda itari y'ishuri mu kigo cyanjye nabonye iteza akajagari n'akajagararo umwaka utanga ngomba kuzabica nta uzongera kuzana iyo myenda yego rwose muyobozi ariko nyine inazaniye igoti n'inkweto Fabiano umuhungu ngo umuhungu wawe Pawulo waretse kubeshya urabeshya ukagira nabo beshya uruwandise ariko sisha ibyo ni ibisaza umusaza aravuga ngo azakwirukane ceceka ariko se we ntumva bwose muyobozi ikuntu muze haravuga ngo uri umuhungu nawe ukamwihaka nibyo ni ibiki urubanza ni nyabakiko ubwo mwashinze hano nge numwe gusa umva reka njye kureba umuyobozi ushinzwe imyifatire aba ariwe wumva ibyanyu njyewe mfite inama ngiye muri kahubwo nihute ntakerere mu mumpanire rwose impossible ntabwo abashumba kuko nta n'ikinyabupfura mundebe
Mundora kana kana la, buri ya karimu bichi. Mikosha. Mindari mwagozi. Yeah. Mnya kanya koko. Wauri mjifuja mapelu ni mubichi. Uwo, naruhi. Usa koko. Usas. Uwa chachira kwa mamaru kayo. Naruhi. Usa. Na kore kanzo tu wana. Heko. Sambu ndakuri isha. Yeo isha. Pao. Uwanda urije. Uwabai. Uwanda urije. Sinza mkumbu. Mwana mwibu. Mwana mwibu. Mwana mwibu. Mwana mwibu. Nu, Hasun, iyi mbwa nyifate indongorera umugore none ngo nyirekure. Urongera kuvuga aho ngo ndakucanga. Ndakubaje ngo wabitinyutse. Niko. Watinyutse winjira mu kiryamo cya murumuna wawe. Nabije. Ariko rwose nakurebye nyine ni soranja yatabaza kwiki? Mbeba nyine irangira tubikoze nako imbe banasomere de wanyu cece kahonga ngo mugize mute musiri niko kore nimumva kabyemereye nimumva kabyemereye musiri ubwo hari uransuzuguye hari cyo utimviye kwa ko mugabo wize ukiye kugira ku mugore w'umucanshuro w'umuhinga ariko rwose ndimo mpfundura mpumeke wapfundura naye nakugira ngo ugabanye ifogonyo nawe umva neza ntuzamurira umujinya nawe ntakujidu unjidura sunjidura ibi ndakujidura urashaka gushyigikira ari yashano rya bya guciye inyuma eh ari kubundi musiri je nibyo bivugisha soranja ndushiki kuburyo cecekariko ubwiye naguhamagaye ngo twumvikane none ndabona wazanye umujinya n'ijinyore urumva noneho reka nkubwire rero reka nze mutwicya kimure bose byo numara na besha umva Musi nasibye ku izamu bitunguranye nje mu rugo nkomanga ku idirishya nk'ibisanzwe ngo soranja nkinguri urumva neza nje nayo nagize nguri ya mugabo yagiye mu kabari nibura niba yakubeshe noneho waretse wowe ngo nongere kuvumvura guma aho ngaho muri nakunda gutwikura bese rwose urumva neza pole ndakumva rwose numvije numva mu buri abantu ni babiri kandi Icha na byumvise mbegi ndaya nyine bari bizihiwe pe bizihiwe ubyumva ariko ndakumva ibyo barimo byose nako nabyumvise nabyumvise ni byumvikana rwose musiri musiri narakubeshe rwose dutandukane dutandukane musiri dutandukane pe ariko ariko bakunsabiri mbabaza cece kawiba ariko nawe urabize pole nawe banza wumva ariko mbikubwira uko byagenze ku murongo urumva neza ndakumva nyimara kuva ibyo bari rero nagiye ku muryango ndabakomangira cyane inzu yange ifite umuryango umwe nawe yari gucikira urumva neza soranje niko kuza kunkingurira urumva yemara heri cyubona nta niki mwaro nacyo
yashatse kunjijisha rero anshuka nyuhura ngo nje kureba muzehe abesha ngo yahuza nshaka ndabyanga ndamutsembera ndamutsembera rwose koko ibi ni ibiki koko rwose ibyo muri umuntu wanjye avuga rwose zibangwe acakerere twongere no kuvumvura Hasoni, nakurambona urumva nyine numvise ingungu ribomborekanye mpita nyega kare mwagiye kwihisha urumva neza iyi ngunguru ni nureba ndayibona nayibye mu bashinwa amaze kunyirukana twoba ku muhanda urumva neza ubwo nyine Solange yankinguriye n'ikimwaro kishe mubajije ikintu numvise kigwa mu ngunguru cyari cyo ambwira kare imbeba nani nanje ndashirwa ruko imbeba nyitwitse none imbeba dore ngi nayibona Ya rimbe, tonanje sa, ngo se amuruza ngo nze mufashe kwicira imbeba. Ariko mbega umugabo w'igisebo cyo tibone nti koko cyo tibone nti makaka makaka naso umunyabibi Solange wari urumva se yabakiri hano nyamugore yabonye ka fashwe cy'ubwoba ahita turumbuka mu nzu ariruka ariko mana yanjye wewe none se wowe urifuza iki basi njewe icyo nifuza umva cyumve wowe n'umugabo urabyumva sha ubyumve njewe icyo nifuza nuko mpa miliyoni 3 ubundi nkamurekura amahoro Niko mvuze ngiye makaka makarikari kandi muzimi mbumbe mutavuya ngo miliyoni 3 makaka yeshatu kandi mudatiri mutaka ariko se koko aya mafaranga yose urumva twayakura Hasoni mama cyumuneza ndarwose mwana wa mama ntabwo tuzi koko ariko koko makaka urashaka ngo twangare iyo mwangaye se bimbwiye iki ngiye makaka koko koko ariko se ubundi miliyoni 3 mwazibura muta niko ni mwize nti murabaze ngo Nimuyambe niko mvuze. Yose sinabyemera rwose ntibishoboka. Nako reka mpamagare muzehe azake muri iki kibazo. Njye wakirandenze. Kirandenze pe nako reka mpamagare muzehe. Ngohamagare muzehe. Umva nushaka kumuhamagare ngenda mutinya semakaka. Paul agurisha amasambu yose ari hiri imbwa amashuri. None ndongoranya umugore. Umva ngewe ndavuze ngo miliyoni 3 niyo mutazifite. Ni mu miliya moto musirima agendaho. Nimu mutuyemo. Heka matwi. Kandi twandikirane ko mungurije n'abagabo basinye. Yeah. Hey, wundi mugende munye kwa ngara. Ugize ngo ukimakaka. Umva mu. Babu. Umunsi Paul aza kunsura mana. Imana yarabikoze. Urumva? Sinyine nuko nyine na directeur wacu mani yari yazubaye ibawe yari yacanganye cyo rwose na Joseph na mani yibagirwa buri segona ni nk'isatora wabo cyakoze uwo mwana uri igiti kipera aragukishije pe ura byahatari mani urumva hisa muhugiraho urumva none umusaza mbona nawe biramucanze ewana ni ngo kwikura carata igisombanyishitse ni No ane man, amashuri nyaranyije nta numwe urabuzwe ko nduwo mu cyaro kwa Paul. Kandi wabonye nakazi keza. Aha. Ugira ngo sako kazi kumunyamakuru kuri televiziyo wabonye se ukubera ko wize wiyita umunyamugi. Efo. Uryo zature mu mugi kandi ubu umunyamugi sha. Icyo nacyo nicyo wala. Nanje nyiga rero. Sinabikubwiye. Navugaga ko ndi umwana wo kwa docteur mu mugi, na nyuma yo kwiganira bishimangiye, niyemeje gukora ntaha mu mugi. Nyine nubwo nabonye akazi mu cyaro hafi yo mu rugo ariko ntari ibi ntaha mu mugi. Ah man, siko maze kubona ko nyine ibyo umuntu yiyaturiraho bimubaho. Sano. Eh, wiyita ku mwana wa docteur. Nayo ndiri nawe byarangiye impano yo yibita. Eh sasa. Ari muri ya makaka na musirimu ntabwo yindangirije. Eh. Kandi wa mamagari ushaka kumbwira. Erega nayo wazamuye inkuru nyinshi tuba tubivanga vanga. Gakomeza unyibwirire rero. Ubwo ndumva namanuka na kamera na mikoro nkajya kuzibatunga nkibonera inkuru. Numvise ari inkuru itwika. Umva mbese umva. Abanyamakuru ndabazi mukunda karabaye. Umva nti wibeshye ngo uhururane kamera kuri bushinga. Erega mani biriya bintu birazigije.
Akuse Fabu ibaze kuko kweri nko kuri televiziyo Paul agaragaye hagaze imbere ya kakazu ke kikibanda ora ari masobanura uko byagenze. Urumva habura umuntu tuzaga huwisa ko Paul ari we papa. Abizi nangirega ndo mutaboneri sinakora iryo kosa kuko nange nabeshya abantu benshi ko ndi uwo mu biryo kandi ndi uwo kwa ngofi. None umva rero ngo uyu nkoro yose. Ndaburase. Sera komereza era eh reka nkomereze kuri Paul ndazamura amakazi zanje. Kagore kabigusa kirabura karusha inkoni iteka. Yewe musirimu ntamurenganya kagore kani kabipe. Va mu byo gutuka Paul na yewe. Ibyo ndabizi kumwanga rwose. Amura mugore rwose. Banzu unyibwiririzo nkuru. Urumva nyine kahise kamamagara. Haije kati. Niza amafaranga miliyoni imwe n'igice ngombaza umugabo wacu. Ye. Yala. Miliyoni n'igice yose wano. Miliyoni gari igice riko. Mo, turavukana rwose ndakwize. Ubwo nta ninyinya wamweretse tu. Uratanye. Narize wagira ngo woro impire mu mufuka. Umva mbese. Izo mpiru nchinje warazibonye? Wazi gutuma wazerekana? Aha. Hasani. Nako nyine nashakaga kwivugira. Kuko kugukura ifaranga bigoye. Ese nkiga ko nabibonagara. Ahubwo ngiye mbona umunsi umwe uzakura mu mfuka hanyuma ukikubita ukeka ko ari igisambo kikwibye kandi ari wowe ubwawe wikozemo. Akwa mungu urasebanya. Munsi tayi n'umunyamakuru gusa nakubanza wari zisebanya buhanga. Ibyo mvuze ni ukuri Imana. Uramaze. Ntega z'akantu kose nakeneraga sinakabonaga ruko Paula harinze kugurisha isambo kandi nta mafaranga wari ubuze. Yari ufite amafaranga se? None se Paul yarabyaye ngo ndere? Yari yarababyaye ngo mbarere se? Kuruba rwigize nkaho tutavuka. Nako humura bwa busambu budashinga bwo kuri bushinga bwamushizeho. Ubusambu yarasigaranye yose makakara yifunze. Ngo yarayifunze. None. Yongeye kwiba se Paul arariha. Oya yewe. Urumva nyine ngo makaka kimara gufatira musimu ku mugore we kugira ngo amurekure ari muzima bamusabye moto n'inzatuye mu nisambu byose. Ya ba. Hanyuma z'ibyo bihuriye no kubisambo ya Paul yaragiye. Nyine kubera zamwe za Paul kunyinura bizi ntagahwinini. Ngo yaje kwagoboka yanga ko makaka yangaza mukuru we no mugore we n'abana niko kumuhisambo yarasigaranye. Ye? Uravugisha ukuri? Umva mana nanje ndumiwe. Mana koko Paul yatanze yasamba imwe rukumbi yarasigaranye pfo mu kigarama. None. Kose makaka yayitwaye urabizi neza cyane rwose ngo ni cyangombwa cy'ubutaka ubu ngubu ni ukibitse nako nange nabibwiye kuri telefone nuko nabyumvise ibyo byose nizamura mu kazi zanye zabimbwe igihe zanjwaga ngo zirantira amafaranga ibyo yanjwaga wallahi yarabonye wayoberaho ngo kashaka ko kagomboza isambu ya Paulora ngo maze Paul ayisubira nayihinga kukorera hafi yo mu rugo birambira mana noneho kuba kari akagore ngo ni Paul nagakora aho nyobora umva bimaze kungera ahariko ariko rero Paul ntamuwe namugiriraga ariko aho bigeze ndumva mufite impuwe pe ubuse koko ko yaratunzwe no guhinga yitaba amaguru ubazabaho ati uramugira impuwe zishyize mubazahangayikisha gihe rwose mubaza ntumbaremo abamutwaye isambu yarasigaranye bazamushakira iby'ukuri ariko rero natwe bizatugeraho rwose ingaruka ariko natwe si natwe twebwe bitugiraho ingaruka barakubeshyiwe nta mushinga n'umwe ngiyewe muhoza neze gushinga kuri bushinga n'uwo gufasha Paul ntawe nteze mwakunagize no ku muhanda ujya kukazunyura munsi yo mu rugo ariko nacyo ninge cafi yo mu rugo mu isantire ntashye mu mugi cyangwa se ubundi ngiye kukazi nzajya nzamura ibirahure by'imodoka yanjye ubundi nongeze umuvuduko kugira ngo atagira n'agaturage k'iwacu karunguruka kakanci ryera. Muzee, burya ni wowe? Ni wowe usigaye wikorera imicanga? Ni jyewe rwose wabaye umudeyideyi. Aha, ntibyumvikana rwose. Se wa Titi rero ugendera mu modoka nziza nk'iriya? Se wa mwarimu n'umunyamakuru w'abantu birirwa bareba kuri televiziyo? Ni gute wasaza gute? Shahu we, aho urashyomye rwose. Aho bose uvuga nta n'umwe unyitayeho. Kinshi mbura umutsima nuko n'agasambu nari nsigaranye ejo bundi makaka yagahitanye. Muzehe,
ibyo makaka yagukorera rwose byaratubabaje pe. Abana bawe koko bagiye guta umusazana inzara. Wahora ni yewe twarumiwe pe. Reka ahubwo nkwakira uruhukiho gato. Ngo nyakire. Yego rwose reka nkwakire. Ntugiye se kumena hariya hirya mu gasantere. Yego ngira Da, vina de mere era. Mere gusa. Ia. Cu ce pun gura munga tămuri. Însă gira munga toza ne crede că gusa andara. Muze, ele guri mogu cura. Nu cu el gose, cu ei core mizu binga na gurci. Nende se bibita e omui. Pau. La cum va. Nu gonier nie. Gesin ziba girgua cu gufasa. Kukona e munzara wanjiri e nez. Urea cyagiye nkwiba ntugurisha aho nari ntuye ngo nangare. Ambitse midiani rwose. Sinari kukwangaza kandi ndi umubyeyi. Urumva nyine muri iriya nzara ya nyuma y'intambara wari ukennye ufite agasambu kamwe k'umushumi wari utuyemo. Kandi ndabizi nari mfite amasambu menshi. Yewe, byese nizunguruka kuko. Yewe, n'ubundi ubukene ntaho bwagiye. Uko ubukene bw'iwacu ni karande. Gusa wenda narorohewe da. Gusa reka kwiheba buryo umuntu abaho nabi ariko akabaho. Niheba se unsigaje ikibutse gupfa muhehe. Oya reka kwiheba. Wavuga utakuho k'umuboko. Reka seka. Bangamo kiyoda nk'inywesha ngasanga madarina ntarandubanye cyane. Ngo? Rwose Madalena urubyaro yansigiye ni ikimwaro pe, ni ikimwaro rwose. Papa Paul, kuko ugeza aho utekereza kwiyahura. Sekaho sekaho, sekaho ntibikwiye imfura nkawe. Ahubwo reka nicare nduhukeho gato, ndumva naniwe cyane rwose. Paul, ndabona urushye pe, nanjye reka nture. Biraremeye. Ahora niki ngaho reka twicareho gato aha munsi y'iki gicucu twugamemo iri zuba maze uruhuke tuganire rwose musangize ishavu ryanjye wenda naruhuka umva nkubwire muri ndakumva rwose ikimwaro cyo kuba narabyaye nabi sigaye numva kizamanika ku gasozi maze ngashagukira mu giti nkenga rwose sigaho sigaho pa sigaho rwose ntukiya umara rwose nge sinzagutererera nzakuba hafi kuko sinzibagirwa ineza wangiriye nuko nuko muhi maze wite ku rubyaro rwawe nawe ntorohewe ngewe ntacyo mvuze kuri wowe rwose oya wivuga ngo ntacyo uvuze paho urabizi urakivuze kandi gikomeye cyane rwose uribuka cyagiye nk'ibi bigori n'ibihaza mu kabande abaturanye bakamfata bakambo ndabyibuka rwose bakanza muri wawe bakankubita cyane wowe wankubita abansuka bangiza yewe wa mugana agasaza kamwera kandi kuzakamwa uribuka bangezi wawe ugahita utanga itegeko uti muhira ni mu mubohore mureke kumukubita ndabyumva hanyuma ukambaza uti niko sha muhire mwene nziguye wibiye inzara cyangwa wibingeso niko kugusubiza ni nibiye inzara Erega wakorebaga mu maso wese yabonaga ko ushonje kandi n'amateka yawe yose nari inyazi nta busambo nari impuzeho rwose nako inzara iragahereraga iragahera nk'amahembe y'imbwa ndibuka wahise umbwira uti dusubire mu kabande ngo hibiribwa biguhagije ndabyibuka pa sinzibagirwa ukuntu wahise uvunagura ibihaza n'ibigori ukarenzaho ukansoromera n'ibishyimbo by'ibitonore maze urama ngereka ku byo nari nibye urambwira uti ngaho ugenda vuba usonzora umuryango wawe abari bafashe bahise bakorwa n'isone rega kiriya gihe ahubwo ni igihe bahise bataka ubwo banzaye ibihembo ngo by'uko bamfatiye umujura ra ibaze nawe ndabyibuka rwose wahise ubaha n'igihumbi n'ijana bajya kunywa amayoga kandi uri igihumbi cya kiriya gihe cyari cyinshi cyari cyinshi da icupa se ry'urwagwa ko ryaguraga 20 ayabare mfurape ariko se paho pahuro kuko njye mba nibaza uko uteye ute uri muntu ki
kuki wumva ibyawe wabimarira abandi ba erega muhire guhugira mu guhaza inda yawe gusa no gushimisha ibyifuzo byawe ukarenza amaso umuryango wawe oya uratanga abaturanyi n'abo mwaruhanye ni uko umushumba we kandi buryo utinze azanyagwa n'uragiye aya magambo ko akomeye Paul arakomeye arimo ubwenge rwose Paul ndakumva hari kwa ikintu nibutse ni igiki nako ndashaka kugufasha kandi cyo nzajya ntekereza cyose ngiyewe muhire nzajya kugufasha ushaka se kuzajya umfasha ute mwa harya wowe na makaka hari ubwo mwigeze mukora ihererekanya bubasha kuri buri butaka wamuhaye moto yanjye mushenzi arayitwaye arayigurishije nzajya ngenda n'amaguru kuko abaturage ntibazanyotara umugore wanjye ni umukire agomba kugura indi ahubwo reka nze mwiyenzeho ndebe ni ngomba kubigenza niko pole ende hano musiri uramamagaye ariko waheze mu byumburo uraramye cyangwa bangu kamutsobanurire erega ndimo kwambara ngo ntakererwa akazi ndaje rwose banguka hano vuba yewe nge nkeneye ibisobanuro byihuse ngaho mbwira karame ndakwitabye niko pole karame ibyo ni ibiki ni ibiki ese ubwo urasotera imada ibiki se washaka kuvuga se konsana sinaberewe se ariko nishano koko niko ibyo bitenge wambaye wabikuye he wabiguze ryari sangahe wari kumwe nande wahawe nande uburenganzira ngo nabiguze ryari ngo uburenganzira musire uburenganzira nyine niba wifata ukagura ibintu mu rugo ntabizi se urumva ubwo ngewe nkiri umugabo niko ni gute ufata umutungo ukawusesagura abana bose wabaguriye amakanzu amapantaro inkweto reka se nakubwira ariko si imyenda n'inkweto se abana bawe nabiguriye ceceka se nyine imyenda n'inkweto se niki njye sinshaka abantu bigira ndigabo mu rugo rwanjye ariko rwose n'abana bawe nabiguriye musiri sinagukijije makaka agiye kugucanira mu ngunguru niko ushize impumu yibagirwa icyamwe zibaho se nyine ubwo nabigiye guhinduka inkiwe niko warebye mu rugo ubona ibintu dukeneye ari inkweto n'imyenda ariko rwose ngewe n'abana nta myenda n'inkweto twari tukigira twari hafi kwambara ubusa rwose niko amafaranga yose twari dufite na moto ndetse n'isambuso yari asigaranye makaka ntabyegukanye kubera ubusambanyi bwawe ceceka wese nyine ibyo byararangiye sinshaka kuzajya mpora mbyumva mu matwi yanjye reka tugaruka ku byo nakubajije niko kuki usesagura umutungo w'urugo ariko musiri kuki wikunda yeah. kuki wumva ari wowe wasa neza gusa ntuhora mu makote wowe hari ugiye no kurahura ntiwakwambara ikote ugafungana karuvati ukarimba kurusha ikigori boshye ugiye gusaba umugeni njye ngomba kurimba kuko ndi musirimu nyine naho wowe ndi umugabo wawe ninjye ugomba kugutegeka kuko ugomba gusa sinshaka ko hazagira undi mugabo ukubenguka ariko mbega umugabo ubwo suririza wiriza mu biki umva icyo nagira ngo nsorezeho njyewe mwarimu musirimu ibirenge byanjye ntibyaremewe gutsindagira umuhanda urabyumva ngomba kugenda nicaye kuri moto niyo mpamvu rero nshaka ko guhera uyu munsi utagomba gusohora ifaranga na rimwe niko moto makaka murumuna wawe yagurishije akaba arimo kuyisindira ntiyaguzwe mu mushahara wanjye niko musiri ugaruye nanone nkubiriya moto ndayigaruye rwose amambere umushahara wanjye warawufatiriye ngo ugure moto nge n'abana tubaho nabi ntitwarya amavuta ntitwakwisiga turwara umwera hafi yo kurwara bwaki ngo wowe ukunda ugende kuri moto none wamaze kuyigurira ishora mu buraya ceceka se nyine icyo gihe rero cyongeye cyagarutse ahubwo guhera uyu munsi amafaranga uhembwa yose uzajya uyanzanira imbumbe nka mbere nta n'igiceri cy'icumukuyemo kugenda kuri moto nibyo bigomba kubwira abaturage bimushinga ko narongwe umuforomokazi arewe warirase koko none ariko ubundi musiri reka nkubaze ariko se urambaza iki hano ngende mwibazwa niko koko n'uwari yimbwa ntiyakariye inzungu
ko kutinyuka uje mu nguti azuri ya muturage Solange wirirwa cinshura yita amaguru umugabo w'umwarimu koko ariko Solange yarakiri wese se nkawe w'ingoroji ugejeje mu mbyare cyane ngo ingoroji ariko abagabo muri babipe niko ni nge wigize si wowe erega we ntakize ugira nk'umugore ye yi uretse amashuri n'amafaranga hari uburanga ugira ukaba warangiye nako sindimo kwisobanura amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe pu nibwo bubugabwe ariko ubundi Paul yakwitiye ikimusirimo mwanyumvira kwako niko Paul uratinya utunyisimbwa umva aka kanya none hangaha vanamo ibyo bitenge wihaye kugura utansabye uburenganzira musiri ntabyo nkuramo kuramo se nyine nabyo nkuramo urabikuramo nabyo nkuramo urabikuramo we nabikuramo pe aya ari nayo wigira ntabyo nkuramo igihugu kidakubita imbwa cyorora imisega koko umva sha rekanze nkwereke washano uburumurira ngo ubure n'ikinyabupfuro ariko sha buraje cyangwa bana miyo kotsa ukavuka no weto we nasore musiri muko kwa we umva sha ni mona bare tangu isomo ni mona bare nangishe we umenye neza ko ndumugabo umenye neza ko ndumugabo ari mu rugo muni nyungu yo kurongora umugore w'uburanga buke yaba ari yatakuguriye muto ayo rato we ndategetse kujya mu nzu kura n'ibyo bitenge njye kubigurisha nzayaheraho ngurama urabumva urusuru rwo ubwo gusana ziba sahufu icupa niyo njuti yo yirenize era Mucurabu Cyakoze uri bisetsa rwose uri bisetsa pe niko ubwo ko kugikegeranye n'akadirishya karutwa n'ijisho umva pe akugikarutwa n'inyugariro kenda kugwama imbere ariko nibya dakinze inzu y'icyumba kimwe niko wanditseho ngo amahirwe aruta amashuri yewe yewe koko Nu am gusare, nu uzazi, uza pa. Nu uzazi, uza. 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 Radio deja wa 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 deja wa cambiara veje un guichi ya guarda un fisha de oiza uzi kuzetsa yo we moni shago baka kasini ze khanza buke da yewe yu ha ha Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Dere chanure. Niko. Ubu se yose furuso kwirembo irimi. Ngo gushavye to kaje. Hari ndiye amwa rubi wadazibe. Eh koko mabazigaho. Eh. Ubwiyo ntongo iganite. Niko. Nonongo ingara n'umutwe wawe yukacha mintongo ntoya rwose. Eh? Nibura ziringane. Eh ngo. Yewe. Naseko. Yego. Ngo yikata. Gwenda nini ifu kuzeko? Ariko abashaje mu bamushaje ko. Yema ka. Tazibusa. Yori. Tazibusa kikoryo. Yewe. Ikapi. Ubwo se naba nanukanera batidi batihaye. Kari yewe ka kadari hayi. Umva muze. Umva agashaje ngubwire. Ngomba gukata intongo nini. Ariko uyu mbwa none ubanza yasaze. Aha, imbwa wabyaye ari ikibazo. Eh, ikakata intongo nini ipima inusu ubundi ngayishikura nsomeza biyeri. Urumva biyeri ja. Nkumva uburyohe bwite. Ahubwo reka nze nkoreshe sha. Ngaho da. Ngaho. Ariko none ubanza byatongoye. Ni gusara. Wambo yari koko nseka n'icupa rigafunguka. Wabibonye? Ngo uraseka rigafunguka. Rigafunguka. Ahubwo wamenye ifikanurisha ibijegera rishinguka mu rwose. Nyirayo. Ndakubeshya se. Inshuti. Niko wagasaza. Ngo agasaza. Gasaza uzabone wa ngunzu. Oya, wiruka. Ahubwo nguye ku nyama ushuneho. Ndabyaye ngo agasaza. Nguhe ushuneho. Cyawa ngusomye kuri byeri maze nawe ubyemeze ko wabyaye umuherwe sha. Maka. Ngwe iki? Eh, urasoma. Soma urasi. Gasome mpyisi gasome sebeye. Nako Imana mbabarira. Ndababwira. Paulo mu buzima bwanjye sinigeze nifuza kwatura ibitutsi. Aha. Shaje nabi koko. Ahubwo ni byurebye. Ariko ubundi ugira ubwenge. Ugira ubwenge sha. Eh. Ubu urandebye uzareye makaka ntabwenge ngira. None urambaza ngo ubwenge. Ureye igicucu ntacyo. Ahubwo irebe neza. Niko. Hari umukire subura ubwenge ahubwo abatini kari bwenge. Umukire nyabaki se bakigurya. Atende yo ariko muzani muzani. Ngera makaka ubwenge ndabufite ahubwo ngira uti bwishi. Bwishi cyane. Eh. Ushaka wanyita bwenge. Cyese nkwise bwenge buke. Bwenge sugira ubu. Akigorya ubusa. Uza ari yewe sizo yera no gukora akazi kizamu. Gajizao katobo. Aka kazi nga kona ya gangora mbe. Nga kwa wakize. Nga tumaya amura ya musiri mino ure rubugure. Ni wa mngi juto ichi na mbe. Oh, mfawaka sasa. Yewe abafaraka fiti. Nzaeri ya paka mfuye bade ireta. Umba maka, umba nguchiru mgani. Himi amiganu jira. Umba iko umba mugiri. Gati nika gati nene kwa chenye agawu. Agati nene kwa gati shamaga kuma. Ati mbeba hungu no mchi. Niko bizahora bimeze. Yuu! Bari urayo virara. Abasaza. Abasaza ni abasaze koko. Ngwiki? Ubwo se ibyo byakirere ko ro kwirere ka nibicubwi. Ari ko baka kanyenye. Ubwenge buke gusa. Cyase kuvuga ko umwijuto w'ikino mu yagiye kwimburiza. Eh. Umva, umva kubwire. Amafaranga ya moto bagurishije ni yarimo kugusaza ndabizi. Hey. Ejo nashira nibisaza bizashira. Washira? Ndakubeshya se. Naguze. Niko. Urashimika. Umva yarakize buze. Yewe ryihere imbwe ni biziritse. Njewe ndi umukire. Ubwo se ukize iki wandembe? Umukire. Ahubwo kurembye. Umukire. Mukire. Umva nkubwo icyo narije kukubwira. Untega amatwi wumve. Hari jiri gitari ukumbiriza. Nkubiriza sike. Sike kivuze nyiwe. Umva se ntega amatwi. Iri asambo yanjye nari nsiganye watwaye. Nabiganirira umuntu ambira ko wayitwaye mu buryo bufifitse. Umva. Yego. Ngaho rero yinsubize mbe nyihinga. Dore nzari giye kunyita rwose.
Kuze gazura shinika. Ego, woyu uzubize. Uzaba zeta hukwiruka. Zero. Ubundi se nae gusubiza gute. Kaira maze kuigurisha. Ngwiki, gwamaze kuigurisha. Birashoboka se? Heze jewe. Ramane gufata kimwe cya kabiri cy'amafaranga yose. Ubundi cyagombwa cy'ubutaka. Nici chivari siwaji. Makaka, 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 makaka. Wala kini nite uiguli shana nukunjishi na makoko. Ina, basi wali nijira. Sumu nini lewa iguli. Ewe, ahomuko ufa mse. Uite kule fuma ha. Uye usi ya webe za kisabi takiri yao. Urufa, umundi mashashura siga yedirio heleje makaka. Yoha baba, yoha maka, baka. Umba mubugiri, sinza agusi nilambaze nduri. Oh, siyura. Ahoko suwa yuku ze, kwa mbaba je. Araza hombe rgoza, araza hombe rgoza. Achakrewe mze, winganga sha, winganga. Nye makaka makarikari, nubwa wambia yari kunzi jichi. Igice igice nge na muru yunkanga uzabaze uzaprese urumva umva nkubwire rero urumva makaka muhungu wanje wibutsera noko nubu ubwo ko wemeye ko nishwa ninzara koko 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 basi wayimpaye nkayinga tukajya tugabana ibizuye kuzakomeza ikitwawe ko ari ha kuzakomeza yitwi yawe nta kibazo uwa gasaza we ndakubwiye kureka kurera isesemi ngiye guteza simu wajye cucu ngiye siwakubwiye ndagutera isesemi umva basaza bushaje nabi ntabwenge mbugira isambu yawe sijye watumye igenda ni umuhungu wawe w'indaya musirimu ariko musirimu ni mukuru wawe ndeshe ariko ni ikigoryi ntabwenge nubwo yagukoshereje wagombaga kumubabarira mubabarira iki Iri yavuga yirwaga inyirata wogo ruko yise yizikise ko umutwe warize yirirwa irayuriraga amasambu menshi mu rugo rigiye yagiye ariko uko niko kuri none sinagurije amasambu menshi nkakwishyurira amashuri ukanga kwiga ukigira ikirara ahubwo ugahitamo gupakurura iby'abandi utangiye kwibaza wa amasambu menshi yagendeye niko papa Nawurayuriye nk'abana bawe ariko uvuze ko nyirugo yapfuye si ubu mwishi Umva Kitire nakomoho Niko uwo mpamagara mu mazina ukabutana tunze umurongo nk'abandi warwaye urinde Ntondo murongo se ngende umurwayi. None se ni butarwayi waje gukora cyane. Ikinzanye hano ni wowe. Yewe se kandi ndi iki mu bigendwa? Eh? Ako se ubundi wowe urinde? Ko ndinde? Urinde nyine? Ariko se kuko ntabwo nyibuka. Jewe nkwibuka. Nkwibuka hiki? Tuziranye he? Jewe titira uramu mutwe wange ari kimoteri ku buryo nzajya ndundama ibyo mbonye byose. Amba. Ego akoba. Niko muko. Ese ngo koko waranyibagiwe n'ukuntu nakundaga kuzi wanyu umuturanyi wa Superhero koko Pawati Pawati Paw nako ariko ubundi wabushinzwe ubundishizwe gukomeye kiragiye turikiranya amagambo se aha yewe ikigaragara nuko noneho umenye ariko ukabunyirengagije umuturanyi wa so inshuti ya so muhire Uranyibutse kasa kumiro mu muhire wahese Erega bakuvuga ukuri koko Ukuri kuhe Uko kuri ntako ngubwiye nawe kwiyize Niko Koko na Superhero ramwe hakanye atari no mubyago Umva musaza sokera mu bitaro sohoka sohokera mu bitaro sigira vavu Oya singenda ntakubwiye ikingenzi Umva bo Iyo ndebye ukuntu mufata Superhero Jewe birambabaza rwose ariko ubundi wo Paulo uri umuvugizi we uri iki mu bintu Njye na Paulo twakoze inama yo kuguhagurukira cyore twari kuzana n'uko yarwaye malaria ariko ngo nuko mpagurukira ye ubu murampagurukiye none subwo ibyo ukora nibyo ngo malaria none se waje kwivuza mu kimbo ki
Kwaje kwivuza mu kimbo cy'imbimenye? Nako we bakujyane muri service y'abafite ibazo byo mu mutwe. Ariko uzi ko wamara. Ndabana ntabwo ngushaka. Wa mukobwa we. Reka konshinganije jose se nyine ngo nuko wakize. None ntakira. Buryo umuntu buruta ibintu. Kandi buryo iminsi irijugunya idasiba. Ejo nawe uzasaza bo wakenyeza guzifuza nawe ko bagukenyeza. Umva, iyo migani surimo kuyikira ndi hano. Nimuze ariko mama sekete bari. Umva, nimuze mutware uyu murwayi w'umutwe mumushyira hagomba kubari. Nge umuho. Njewe ndi umusazi. Utari we. Reka mbivuge cyane noneho nabaganga n'abarwayi bose babyumve. Yego ye. Umva neza cyane kinzanye hano. Nuko gutabaza niba ugira isoni wisubire. Ngo ntamaza. Ngutamaza. Ntamaza wose tuziranye. Uyu musazi koko mwamuhuriye hano. Niko sekirite. Umusazi. Ugize umusore uhagararaga hano wagiye. Ntacyo niba ndi umusazi. Reka ngushe ku ijambo sha. Umva nkubwire mu. Nkubwire. Niba uzi n'ubwenge ufashe so pahuro mu maguru mashya. Wumvise? Kuko asaziye mu buzima bubi cyane. Abashinzwe umutekano nkubariye. Koro, kagasore kakoro ndi kahagaragara no kari hehe. Ariko ahubwo se ubundi abaganga bari. Harya ngo wanyise umusazi sha? Uzasara ahubwo ari wowe. Umva rero ngiye nkubwire muhozi. Uraramutse udafashije so pahuro akiriho. Napfa ntuzahingutse akarenge kumva yenguje kumushyingo. Wumvise? Urabyumva neza? Umva mama wihungabana iyi ndwara rwose turayimenyereye. Abantu mwaje kwivuza hano ntugire ikibazo ngiye kumushakira abaganga bamufashe. Sibyo? Namwe samo nimugire ikibazo. Turabimenyereye ibintu nk'ibi duhura nabyo kenshi. Reka nigendere mutafata mukanjombagura ibyo bishinge byanyu. Ahubwo se uragenda abaganga. Umva ikinzanye kirarangiye. Ariko icyo nsorejeho ni iki? Bene pahora yo mwigira yose nubwo mwakwihakana so pahura ishuri igihumbi. Igendere muze. Umva nkubwire. Ntimuzagira undi suba bya rutari pahuro. Wabyumvise? Iri tungo ryo mu batinzi naryo muhire yampaye ndamubwira risubirane. Aka kagurura karabwijagura kandi rwose nabuze icyo ngaha. N'ibijumba bivuze sinatinyuka kubigara kuko ejo sinabona icyo kurya. Ndebye inzara. Koko ntiwayiha n'ibijumba bivuze ngo urye ibizima. Pori na rwose ndeka. Iyi malariya yarampemukiye yatumye ntava mu rugo. Ibijumba nabiguze ari uko mvuye kwikorera umucanga. Ngize umwaka usanga barampangitse banshyiriramo ibyaboze. None ngo mbingure ibipfori. Ariko mana. Nzariranyije pe. Nsigaye ntinya no kujya ku musarani kugira ngo hatagira ikintu na kimwe kimva mu nda. Databukwe koko. Wowe koko kuri umuntu mwiza, umusaza utagira umwaga, amahane n'icyusa, kuki wabyaye nabi koko? Rwose tubabarire netwe twatumye isambu yawe igenda. Hora pori, hora wowe umuziranenge. Ahubwo rwose windirira, njye ndisaziye. Ahubwo nimwirire mwebwe n'urubyaro rwanyu. Wa mugana umbwije ukuri, ahubwo reka nihanagure. Muse, nubwo rero nkwihaye ngo urimo urarisha ibijumba bizima ibiboze, ariko nanjye byaranyobeye. Bite se? Umusirimu amfashe nabi pe. Nuko ari abana twabyaranye naho ubundi nakamutaye. Ndabizi byarakuyobeye shenge, ariko nyine ni ukwihangana ngo ni kuzubakwa. Nubwo byanyobeye ndareba uburyo nkwibira kutuboga nkuzanira umanuze ibyo bijumba. Urabukoze rwose. Kuko nanjye kubera inzara abana banjye basigaye barabaye imiyuko. Ariko se koko ni gute mubayeho nabi kandi muri abakozi? Haryaga amafaranga yawe yose musirimu yarongeye arayigomba ngo agomba agure moto. Yego rwose. Ubu nta mafaranga ngikoraho, ndakora agahembwa. Nugura ibyo dukeneye byose kandi noneho bidahagije. Ubundi ayandi ngo akayabikada andi akayanywera inzoga. Mbega imbwa, umugabo w'ingeso mbi gusa.
Uya umugabo naba nguriye agacupa nibura nkamanuza ibijumba. Aha. Biranana niereka mba mbemberetse. Ndabirambiwe. Aha. Noneho ubu yanyatse n'urufunguzo rw'icyumba tubikamo ibyo kurya. Wiki. Kuko yamenye ko rimwe na rimwe njya nkuzanira ibyo kurya. Ewewe. Ubu mbese asigaye aduhamagara amabaze y'ibiryo tugomba guteka. Ewe Pauli nawe ntawarubara. Njubu narumye gihwa nacecetse igisigaye ni ukwipfira. Sigaye mfite ubwoba ahubwo bw'uko abana banjye bazagaragarwaho n'ibimenyetso by'imirire mibi kandi ndi umuforomokazi. Tukoze. None se muze. Ndakumva. Hari ikintu ushaka kukwisabira? Ndashaka kunsaba iki se shaho ugewe ngira iki? Nyine. Nako ndagira ngo njye kureba mu isanduku yawe mfatemo imyenda mukecuru yasize njye kuyiyambarira. Ndabizi tumushyingura imyenda ye yose ntitwayimwambitse. Cyoda. Ubwo se koko umugore nkawe w'umusirimu uratinyuka wambare rumbiya na jimu muziki ko ariyo myenda ya Madalena yasigaye mu isanduku? Ndayambara da. Ahubwo n'abana banjye ndabadodesherezamo amakabutura n'udukanzu naho imyenda yabasaziyeho. Ahora ni iki? None se ko umusirimu yarahiye ngo ntazatugurira imyenda ataragura indi moto? Ariko kuko ubu niho ikimwita musirimu. Umugabo udasirimu ni umugore we n'abana be. Yewe. Ngaho jya mwirebe. Rwose rubanda ntibaguseka n'akazi kawe. Reka nyitware rwose nyambara iminsi ibe yicuma. Gerageza. Ahubwo. Nako hari ahantu nari nahisha agahumbi reka nkaguhegurire nibura agafuka igikoma. Oh, ariko disi Pauli ni umugore mwiza. Nuko nakubyariye umugabo w'imbwa gusa. Nako Imana imbabarire. Muse, ubwo uyinyemereye, reka ngende nyirebe. Ubundi nyaruke njye ku bitaro kurarizamo ntakererwa mwaramukazi wanjye akanyirenze. Kandi amenye ibyabaye muze. Ni ibiki se kandi byabaye? Ejo bundi ngo Muhire yateye Muhoza ku bitaro. Aramukurugutura aramubwira koko. Amaye. Ngewe nari ndimo kwita ku barwayi sinabyumvise. Ariko abandi baganga bambwiye ko yamuhaye ukuri pe. Ayibwe. Ariko se koko izo ntambara murimo kundwanirira n'izi. Mwaretse nkipfira ko nshaje. Ngo nari nzi ko ari we wamutumye. Ndarengana rwose. Yambwiye ko azamusanga ku bitaro akamutuka ndamubuzanga kunyumva. Rero yagiyeyo kubwe sige wamutumye rwose. Ariko yarakoze kumutuka rwose nicyo akwiriye. Yewe. Reka nyaruke da. Nabonye yaranyijunditse ngo dusigaye tumugabo aho ibitero da. Nterereye gatoya yankuramo iyo kutse. Ihangane. Nanjye reka nkururuke nijaje ari njye kwikorera umucanga. Ewe ko nakongeranya n'iki gihumbi mpaye ngura kari ukudushyingo da. Muze reka rwose kujya kwikorera umucanga nturakira pe. Si wowe kuje uhanyubaye iki kunera iseseme gusa turagiye biwanyu muri iyi minsi wagira ngo hari uwabanterereje gusa birihutirwa tu. Yewe barampamagaye kuzi n'ibiki byihutirwa baraguhamagaye se hano waje gukora mu biro bishinzwe kwitaba telefone ariko se wanyumvishe ko ari birebana na Sopawo ntunyumvira kandi mugaruye bya bitero byanyu muri kungabaho ariko abantu bigushinga mushinzwe cyane harya ngo tekinike mwadukanye n'ukunsebereza mu ruhame hano ku bitaro nyobora ako rwose biri amuhire yabikoze ku giti cyepe ntawamutumye sinarimbiri mu rwose nako ibyabaye tubireka ahubwo dutabare muzehe kuko amerewe nabi cyane fakwanjwe mbwire ngo muze yaguye munsi y'umukingo agafuka k'umucanga yari yikoreye kamubarara hejuru none ubu ngo ameze nabi cyane kandi narimvuye mu rugo namubujije kujyayo kuko yari akirwaye malariya rwose gusa uri kunera imbazi ugira ngo ibyo mbikoreye iki nyine fata imodoka uze tujye kumureba tumuzane hano kwa muganga ntimunyumvira kandi njyewe Muhoza Titirere muzima ntibitaro birimo abarwayi za mirongo ingahe njye kureba agasaza kamwe mu cyaro nusize papa wawe unasoni ubundi se niba yantirahangutse kuri bushingura agira ngo njyane imodoka yajye njyewe Muhoza nta soni urabona kuririya bushinga ishinze nk'igikuta nyamara umubyeyi wawe mwubahiriza uko bishoboka byose mutabara kigariwe Pauli
kandi njye uzatuma mfata icyemezo gikomeye ngo utange mu raporo bakwirukane. Oya rwose muyobozi mumbabarire niba mbakomerekeje. Ariko rwose reka dutabare umusaza ngo ameze nabi pe. Gukoresha abantu biwanyu n'isereri koko. Ndabibonye. Niko mada, niko, ibyo ni biki ubundi wambaye? Ibiki se kandi? Niko ndebera, ndebera nk'ibiki. Iyi ngutse ya simwe yakera bitaga kimwe umuziki wambaye. Ndabona ubwo imeze nk'iyo madera nayambaraga muri za 80 na kangahe. Niko wahanzweho nibiki? None suragira ngo ngire nte kudafite arya nk'umurwayi. Ariko nta nurusoni. Urashaka guhesha ibitaro byanjye isura mbi? Niko ntuhembwa. Ariko rwose muyobozi reka tubanze dukemure ikibazo cyihutirwa cya muzeyi. Ikiyunguti yacyo kizagarukaho nyuma kuko mfite impamvu. Nta mpamvu n'imwe yatuma umuforomokazi wo muri ibi bitaro yambara kirimo umuziki. Ah, nako vibere ujye kureba izo Paulo zawe washege ureke kuntera iseseme. Ohoha, urushye ndaruguhaye. Genda se mvibere. Murakoze. None se ninjye nagenyene nta modoka ndamugeza hano ku bitaro. Ariko cy'abantu umuntu abahaje ari bakiyongeraho butamwana ngenda. Eh? Ndavuze ngo genda ahubwo ntiwibeshye ngo uramuzane hano ibi si byo bitaro byonyine bibahangaho uranyumva ushaka ahandi umujyane yewe reka ngende ntabare ndabona nyiri umufata gifata hanuka pori ugize ngo iki ako kagambo urengejeho ni kabi niwitwaze kugiye gutabara ngo za papa ku kagambo gashora kukwirukanisha Musiri, umusaza ndabuze ninjege rwose ntabwo agafuka ku mucanga kamwica. Kamwica. Kamwica gutese. Nyamara meze nabi. Abamutoraguye munsi y'umukingo niho bampamagaye. Ubu Paul n'umugore wawe yatashye rwose yavuye ku kazi ubu ni wumuriho. Apo. Sinumva se biri amahiri. Ubwo Paul n'umugore wanjye hari kandi akaba ari umuforomokazi nyine aramukoraho ryake. Ariko si ubwo mwaje tukamwika tukamujyana kwa muganga. Nazengurutse umudugudu wose mbura abantu ngo bamfashe tumuheke tumujyane kwa muganga niko kuza kubashakira no ku isantere ngiye musirimo aho wabereye wigeze ubona cyangwa wumva hari aho nahetse none se si papa wawe uzahamaze ibitugu byambaye costume rwose ntibyajya mu mujishi w'ingobyi ngo biheke nyamara iyo suku shaho natwara moto sinatwara ingobyi nyamara sha iyo suku wiratana si ubwo busirimo ubusirimu ni umutima utajya urambukirwa n'umugayo. Mvana hayo masomo se ntayishoze. Ariko araseka naso. Ntagira ngo yafashwe na mugiga cyangwa umusonga. Niba imvune itamutegeje ntacya. Umusaza ndamuzi rwose ni injegera cyakomeye. Nyamara ameze nabi. Dore Paul ni wa musigaye warimo arampamagara buri kanya. Ambwira ngo rwose ngo dutebuke tumujyane kwa muganga ataducika. Nyamuneka nimuze mumfashe tumuheke. Apana hindu yewe ntacyo ari bube. Ejo mparerizero. Oh, ni amahirwe rwose. Ndabona mbonye na murumuna we makaka. Reka nawe mubwire. Ecupa. Ubwo araje reka muhonge nigendera atansindira. Ecupa. Imbwa shaye irimo gusindira moto yanjye. Muhire. Ubundi wowe kuki ushakira umuzima mu bapfuye urabona uriya musinzi koko nako kiriya gisambo cyajya mu mujishi w'ingobyi kigahinga nubwo ari igisambo ariko nawe uri umurambo uhagaze nakugenda umva maka maka kandi wera wahe ngo iki wo kariya maka yakuburuwe nina wakubwiye ko njyewe yitwa maka usigaye witwa nde se boss ntabwo uramenye izina ryanjye umva nkubwire njyewe musigaye nitwa matatraba mafaranga wasubiramo matatraba urabyumva kudasubiramo urabona ntakurebera mu mafaranga nk'abaprofeseri nabibonye umugore ndamufasha ari macinyuba
Ndabwirukara yenda taratara amafaranga. Musimbuzi radio na batara. Ndabyumva boss. Ariko muzehe wanyu mufuka w'umucango wa mugwire. Apu ibyo byahise. Ariko ngwiye. Uziko nabucariye nkabuteka mu fete mugwire. Ngo ngwiki? Ari kuri zishyanura. Yewe mafite mafaranga. Nakomandaga. Cyubwo nize yewe nakaze. Nakaze. Bisubirepo. Nakaze yewe bashaka. Ako rero amafaranga Nu am mai zis. Gobama ma fraga basica e provare. No no reha rari ya bre o ko mo fredje. O djirute. Rari ya bre mo fredje. E ri burechu mo twari ya bre. Dat kwari be mo menyo gat kwarwe no mo vwar kwebeje. Aiko pahura djaye na biko. Aiko ura ura ru ya re bru korwaje. Muire wa buyuku. Niko wa muire biwe. Aya dekwa niko. Oburu jaka kuiba uko munzira watwibiye. Ibi hazari bigori. Cheka hosanyi. Cheka ugukomeza guteza abantu. Haburu kasanyine tujyane so kwa muganga. Letore. Haburu tujye guheka so tumujyane kwa muganga. Kwa umujyara he? Kwa muganga. Ezuri mwabwiye treri gushiki wanje ubukire. Akora zimodo kikamuheka. Kwiho tujyane. Ya byayo muzungu. Obo. Ariko pawo. Wa mugo gatitire. Wa mugo gatitire. Ba mugo go isara wayi. Be gurubyaro. Ara bari birati mu muru wa zirakira ba kunchurira pa. Be gurubyo pfuye. Kujya kwikorera umucanga kwari ukwirahura rwose ariko none nabikubujije kuko ni gute warwazwa n'ibijumba biboze ariko kuko nzagufasha nte kuko urabizi ntakomeza umushahara wanjye rwose musirimu yarawifunze eh pori nibivune bisobanura ndi hafi yo gutaha imana imbabarire rwose ukageye se muze Aya murugo none sandi murugo Ubise ko tutara kugeza mu bitaro Ahubwo se muhire warihe ko yatinze koko Ubuko koko ataza nabantu ngo tuguheke Mane mbabari rwose simbavune Kundi hafi butase Humura muzee so kutuvuna Ariko rwose muhoza yambabaje pe Uriya mukobwa ni inkugusa kuko mubwire ngo afate imodoka ze tugutabare tukwihutane kwa muganga nsimbuka nenda kunkuramo ijisho ega pori na wiringirije sirega kubyarira umwingo pori ubu sinzigera mwebagirwa kuko wandwanye ibihe byose umukazana wanjye Rwose ntacyo nakuburanye ntakugira ibyo ufite n'umwuka muke ntakugira amana apfuye kera humura muze ndakora uko nshoboye nkugeze kwa muganga ntabwo abana bawe wakwanga ngo n'umukazana wakwanga icyamuze n'imana nkagusabira ingororano kuko ntacyo mfite nakwitura
muzehe si ngombwa rwose erega ni inshingano zanjye nk'umuforomo kuko narahiriye kwita ku barwayi ahubwo nari navuganye n'umushoferi wo ku bitaro rwihishwa ngo azane imodoka dutabare ariko nawe ndabona yantereranye niyo mpamvu nafashe umwanzuro wo kwiyambaza abahetsi asiki yanakuyeho telefone Muze, wikwihagararaho rwose kandi mbona uri mu rwana n'ubuzima. Abana banjye baje kumva, reka nipfire. Ariko bihore nabandi amajerezo. Umugabo yatutse undi ataragapfa undi nawe ati nzaga imwe izansangayo. Umugani koko. Erega nta muntu ukwiye kwirata ku wundi kuko hazaza hacu twese harazwi n'imwirimbi. Ariko nyine muze umunsi wawe wo nturagera rwose kuko uracyakomeye. Ariko se nk'ubu bahetsi bo bagezeye. Nero njyana kwa muganga rero. Ngo ukimuze. Rwose nimunjyane umukobwa. Umukobwa wanjye muhoza wayumbura. Yaba arimo kunuka. Humura rwose ni njye ukwivurira muze. Abana n'udutege twabaye duke n'umwuka muze humura rwose. Abana banjye narabize amazina meza. Ariko na makaka siri bida ntiyakuze se muze erega izina ribi ngo ni ridakujije karame nabonye avukanye amahane menshi niko kumwita makaka none dore yakuranye amahane n'amakare imana imbabarire rwose umura rwose nawe bizagera haba umuntu mwiza puri puri karame maze rero umbwirira abana banjye n'imirwe birushya ryama hano neza Ego bibisha manza matura n'umashingure kure maderena ndamuko Muse ibyo byo kugushingura uri muvuga ni ibiki Umura rwose tugiye kukwihutana kwa muganga urakira Muse urambabaza Mera neza gutyo urambabaza Uya ryama neza Umubwire umupfuri Karama Umubwire Munyengure rwaje umuguru wanjye Ndarino Uyibyo wibivuga ryama neza bagiye kuza tukujyane kwa muganga Mera neza Mera neza Muze Gusinzira se Niko muze Yewe ahubwo ndumva abantu bavugira haruguru y'urugo ubanza abahetsi bahageze muze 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 sukundushya muze muze he je muze rwose sinshaka kukubura wabugiye hakirikare rwose ahubwo ari kandunguruka ndebe ko ari muhiru hagobotse n'abahetsi muhi muhire kutanyumva uziko ari abahetsi we imana ikiriza mu kwiheba koko ariko ndabona batuzuye haracyabura mu umwe ntacyo ariko nanjye mujishi ndawujyamo tumwihutane sintegereza ngo wabone ko undi mugabo ntazi yava kandi mari ko haje uburinganire se muze nibagiye kukubaza aho mituweli yawe iri muze muzeye mbwira aho mituweli yawe iri yewe aho wayibitse Muze kudakoma arapfuye se reka munyeganyeze ndebe Muze Paul uzi ko yakonje ayiwe nyagasani we umusaza arampfanye se Yesu Kristo negirane koko
Ai uite când avazem mama care uite, iam eu ma cam amuze cu hek. Uam care amuze cu tabarasi de mumu care muza nu n-am emire uite. Ai uite. Urupfu ni igisambo koko. Ese koko turabyifatamo gute? Rero ndagira ngo munyumve neza. Mwumve impamvu nabahamagaye hani wanje mu mugi gitaraganye. Walaye nari nyine turabure nyine tubwire ukuntu turabigenza. None se. None se nyine umubyeyi ko yapfuye muragira ngo tubigenze gute? Nyine tujye mu rugo tujye kumushyingura. Kumushyingura nyine turabyumva. Ariko ze none abantu tuzabakira muri kirakizo gishaje ko mubizi ko gushyingura muri iminsi bisigaye nabyo aba ari ubukwe mu bundi. Imana ni danje muri iyi minsi. Nise nyine uragira tubigenze gute? Ni ukwemera nyine tugahebera urwaje tugaseba nyine ntakundi. Reka. Ariko ntukavuge ngo ntakundi. Ukundi kurahari. Kuko nawe umusirimu wize. Ibyo guseba ntibyamba muzabazi. Kuko abantu ngiwe nziranye nabo bibikomerezwe bazadutabare bundi batari bavuga ngo titirere yanze kubakira se man uravuga ibikomerezwa none no nuzi ukuntu televiziyo nkorera bibaza aba bateye amatako ibaze walaye urumva nivuyemo nsaba uruhushya bosi urumva mvuga ko napfushije vie aha ayiwe ahitavuga ko bazaza kuntabara ngahumbwira munyumvire namwe twaba dusebye pe kira kibanda hore cyamuze nitwakirata mu bantu rwose karekere none se muragira ngo tugire dute nyine hari igitekerezo giwe mfite aha urumva wowe usirimo uturanye n'umusaza sibyo wadutize inzu da tugakorera imihango yose yo kumushyingura iwawe cyasista none urarenze ziko ibyo bintu ari byo mana yowe haragerageza gusa neza bro ariko rero ibyo murimo kuvuga rwose nakomeje kubitapfuna ariko nibimirika pe keretse mfuye kubihirika niko hanyuma se ngiye n'umugore n'abana tuzajyaye nyumvira wala muzacumbika mu baturanye ubundi se dukeneye kuryama iyo umuntu yapfuye abantu niturara kukiriyo hanyuma se mu cyara abaturage bose bazi ku inzu ari yanjye muzaba bishyike ikindi kandi sinzi niwe umugore wanjye yabyemera icyo cyo rwose nta gisubizo kirimo pe dushakira ahandi ko man rero naranjye rwose ndumva bitakunda byabarira butu urumva bro ahubwo ngiye hari ikindi gitekerezo naringize urumva mwaritse nyine uriya muvye bazaza kumushyingura mu mugi hano nyine imihango yose no gukaraba bikazabira muri hotel n'undi vye yacishe ne kumushyingura mu cyaro bisuko aya rwose ntagare byo gute se byo navyo ndabyanze pe Papa ubwe ajya gupfa yavuze ko tumushyingura iruhande rwa mama urumva rero tutabikoze uko yabitegetse umuzimu washobora kuzadutira ngahibaze nk'uwo muzimu wanteye nkagumirwa mubyibaze namwe noneho ngewe kumva mwumva ikindi ntekereje ikindi gitekerezo nyine umwanzuro mfashe nuwo kuzamukana ejo mu gitondo amabati umucanga na sima ubundi kira kibanda aho ritugashyira hazi tukubaka bundi bushye jasista zimenze kuba bwenge wawe ugira tu hanyuma se inzu yuzurira umuntu umwe koko ibaho nyine nanzu yuzurira umuntu umwe naye ndabizi nyine ndahita ukuntu nge nari mbitekereje ndahita mfata imodoka ya hariya ku kigo yo kubitaro muranyumva ngiye gufata umurambo ngo twari mu buruhukiro bw'ibitaro tubike ubundi tubonereho dufata icyumweru kimwe tubanze twubake ibintu byose tubishyire ku murongo tuzamushyingure nyuma ariko nibyo sister man ntabwo narinzi ku buryo ugira ubwenge bungana buryo twarize man icyo gitekerezo ni cyiza wala ahubwo reka tubinoze reka tureke kwipasa muri byata urumva ahubwo tuvugurira igisenge urumva nyine dukure hari amategura dushyireho amabati mashyashya wenda hasi tuzashyireho agasima nyuma ahubwo ibyo Fabian avuze nibyo rwose no bro uri grand frère ariko ntakubahuka Tene nuka mamagara ibyo bizina by'abasaza ngo ni bya Fabian. Bro nge nitwa Fabuji cyangwa Fabu. Fabu mbabarira da. Ntiwumva se. Nako nyine murumva.
buri ya nzu y'umusaza yari yubatse hasi ikomeye rwose nta mpamvu yo kwishyira hasi yose ahubwo nyine kubera ko hari ukuntu yicaye hasi nyine nk'ikibanda hori bayizamuraho gato ubundi bagashyiraho igisenge bagasiga amarangi bikaba birabaye rwose okay. Noneho reka twemeranye icyo ibyo twese turabyemeranyijwe ni gutyo bigomba kugenda okay igisigaye rero ubwo ngubwo duteranye amafaranga tubikore vuba ngo amafaranga amafaranga nyine umusiri ko mbivuga se ukagonora urumva inzu ndayivugurura agiye nyine Paulo yambyaye ngiye nyine by'amafaranga si nabyo birimo wangu none twebwe twize kandi dufite amafaranga arasanze ari twe tugomba kubyirukamo naho makaka we n'uwo mwehuraho ngaho kutuvangira gusa siniriwe nanamuhamagara ariko rwose amafaranga n'impamo rwose nayibura pe ako tugomba no kwirwanaho kugira ngo tudaseba se murashaka guseba nako nyine inara amafaranga ngena inara tsimbye yo kuzagura kamera nka zashinga ka YouTube channel kanje urumva nemenda yatanze miliyoni imwe rwose ngenda yatanze ubwo nyine nanjye sinareka kurunda hamwe namwe kandi iriya nzu twese twarayibayemo umwarimu rero nanjye amafaranga nazigamye yo kugura moto nyine nkuyemo ibihumbi 600 ntihumva se ahubwo kuva ubu ubwo mumpaye miliyoni imwe n'ibihumbi 600 okay nanjye andi yose biratwara kugira ngo umurugo hase neza ndayatanga nizere ko wowe utanga nka miliyoni nk'ebyiri kuko wowe uri umukire ayo nasabwa yose kugira ngo umurugo hase neza ndayatanga sibyo muranyumva ndayatanga rwose nishaka zaba n'eshanu papa ahubwo ngomba no kumugura isanduku nziza ihumura itikoraho hari isanduku nabonye ziba zihumura niba sindaza kubaza n'igihugu ziturukamo yayindi bifite imikondo ya zahabu nimuyizi se iyo ngiyi noneho umwe uri kumva ifite ikirahuri kandi isize na veri na zimwe bahambyemo wa muraperi mani w'icyamamare wirutse gucisha twigaragaze nk'abasirimu rwose bataducisha mijisho wa mugani nibyo rwose bisigaye ubwo rero tunogeje umugambi ejo mu gitondo kare kare tubyuke dupakiza amakamyo y'imicanga amasima amabati urumva tubigaragire ubundi natwe tujye mu rugo tubikurikirane inzu ivugururwe vuba vuba tubone kumushyingura sibyo nibyo rwose warapfuye ari umusirimu Muhi ndakumba ndakumba se buryo wari wagiye gushaka ubwatsi bw'amatungo aha nikisha se ko wazindutse ra abundi we ntujye uryama ryama se ndumuherwe nkawe wowe ukwiye kuryama wowe waheze ariko se waretse kunzonga sha muhi reka nure namo Uruhashiriye rwose. Umutwaro warusezemo imvune rwose. Ndabibona pe. Niko ye. Ngo ngusonga. Unsonga nyine. Aha, amataratara amafaranga se umuherwe yasongwa n'umukene atera. Karisha waretse kumvuga. Niko. Amafaranga wagurishije moto n'isambu wahuguje so. Ntuzayarya mpa kupfuye. Aha, ariko wishinyagurira sha muhi. Nanjye niko nebwiraga. Ugira ngo se amafaranga yose ahubwo sinayamaze. Yose narayariye ubu nta ndirutoboye nsigaranye. Neza neza pe. Waruzise ko atazashira. Ntumbaze nanjye sinzi uko nayariye. None se makaka. Ni iki cyatumye nzindukira? Aha. Ko nge nawe ubizi ko twashwanye wa munsi mbabwira ko kumfasha guheka so mukanterera. Kugeza ubwo arinze gushira mu mwuka turebe. Nyine. Urabona nako nyine nari nasinze. Ariko ubungubu rwose nyine ndi muzima urabibona niyo mpamvu nje kukureba ngo mpanure ngo nguhanura rwose none se nawe umenye ko wahanutse muhe ndababaye ndababaye ubyumve kandi ndababaye cyane pe nk'umuntu wari inshuti ya muzehe ndashaka ngo ngire inama kuko bavandimwe bambabaje rwose ariko niba atitonda uyu munsi kumva hashobora gupfa umuntu ngo hapfa umuntu none
makaka gabanya yo mahane yawe gikerekeze muzehe mu mahoro aha ikindi kandi rwose umbabare ntumvange mu byiwanyu aho bigeza hanga singikeneye kubyivanga wabihungira hise kandi wari ifuti ya muzehe ntibihunga se ko muzehe narwanagaho yitahe uburumva naba nihora iki ahubwo nimureke kontera umutima mubi kuko abana be nimwazize umura rwose singamije kugutera umutima mubi rwose pe nubwo nange banteye undi kandi se wowe nibande baguteye umutima mubi iriya mihirimbiri tuvukana nta bandi sha harya ngo barize abize nibo njije koko muhe koko baduhagarike amaraso pe banjye ko dushyingura umubyeyi wacu aha reko abantu dukunda bapfu koko Pahora yapfuye none nibwo mwibutse kumwita umubyeyi harya ngo murimo kumwubakira inzu nziza ikomeye nk'urutarera njyewe makaka njyewe ibyo simbirimo rwose dore nzamuye ikiganza abashenzi banyibe tumusaza akimara gupfa bafata umwanzuro wo gusenya mu rugo bubake n'abizi kandi tuvukana ibyo wanyu nagahoma munwa koko ariko urambishya mwabipangiye hamwe makaka njyewe makaka makarikari rwose papa akimara gupfa nabonye abagabo burira hejuru y'inzu batangira kuyisakambura mbajije ntese ko murimo gusenya inzu ya muzehe tugiye kugabana ibyo tutaranamushyingura abavandimwe bati turashaka kuvugurura mu rugo ngo hase neza tunamushyingure hameze neza wumva icyo gisubizo bampaye mbwa rwose hase neza se azatahemo si bwa bwenge se bucuramye bw'abantu bize pahuro rwose natangiye kuvuga barangurukana barambwira ngo ibihe barimo si ibyo gusakuza ngo bakeneye ituze kugira ngo baherekeze umusaza mu mahoro ngo mu mahoro nahise ntuza nicecekerada wakora iki se ariko ndebera nawe inzu bayishyizemo sima iri joro ryashize baraye bayitera amarangi ubwo kubiriya nibi none se abantu turajya gushyingura koko iyo sima mbese ntituyise nyine turayise nange narya ahubwo tubitahane ku myenda yewe cyokora abantu bo muri iyi minsi rwose sinzi ibintu bitudwinga ngiye makaka n'ubwa mbere nakwitonda gakabya rwose ariko rwose bigiye kunkoraho kandi se wowe bigiye kugukoraho gute ngo gute umva reka nkubwire n'impamvu nyamukuru nkuzindukiye uyambwira ndakumva muri iki gitondo mpuye n'umuntu mukuru mutekereza ibirimo kubera iwacu arambwira ngo biriya bavandimwe barimo gukora ngo ni uguterekera ngo guterekera nyine ngo sijye utumva n'iki ngo kuva banyibese bakubakira muzehe inzu kandi yapfuye njye bakameza ngo barashaka ko umuzimu wari uzajya utera kandi si byo nibiki icyo tumva n'iki rwose ibyo ni ukubeshya ngo kubeshya kubeshya ariko ye ako muhe uzi ko utajya wemera nawe ni ukubeshya umva yewe icyo nagushakira ntega amatwi kandi unyumve ndagira ngo mperekeze nk'umuntu mukuru tujye kumvisha abavandimwe ko iriya nzu bayisenye cyo rero kandi ngo bayisenye maka bayisenye nyine bayisize ikise nyine wowe mperekeza tujyane ubamfashe tubibumvishe mu mahoro wenda wowe kubera ko uri inararibonye barakumva sibyo nako tujye kubibumvisha ku kibi n'ikiza ha umbabarire ma njye nigira akaboko kagufi nk'akarinda imirwano kandi none se imihango yo gushyingura iteganijwe uyu munsi igiye gusimburwa n'iyo gusenya inzu nanjye mbaze nkubaze rwose kubaka iriya nzu n'ubwo ari ubugoryi nibugonderwe ingano tuyireke ahubwo duherekeze pawulo ariko niko muhi nawe wishimiye kandi ushyigikiye ko banshumuriza umuzimu wa pawulo ariko uko mbona pawulo yaba ateye ataragera mu mvara nta makuru ufite ese ko wapapye bwa bushongore n'ubukaka wagiraga byagiye hera none nta papa nta papa umuzimu wa papa neza nahangayika ariko se ko pawulo yari umuntu mwiza ugira impuhwe ubwo umuzimu we watera nde koko muhire urampunda sinoka rwose njyewe ndabizi icyayi bateye ni ubwibone no kwirarira koko ubu nkwizera nyizera rwose ahubwo sinzi bariya abantu biwanyaga koko kabadwinze kakabatera virusi yo kwirarira no kwibona wamugana ubanza bagendana amasasu mu bwonko umva rero makaka ndakumva wihangane mu gushyingura ntuteze intugunda tubarekera amahoro yabo nako nawe ntawe mutaniye nawe umwe muri bo nanjye numvaga nzatonganira kumva mwabashenzi mwe nkabayindira kure imihango yo gushyingura mukazayumva mu binyamakuru ariko nasanze bidakwiye
Rwose ndagira ngo nshimire cyane abantu baje kudufata umugongo. Umubyeyi wacu twamukundaga ariko nyine Imana yamukunze cyane kuturu. Bana we. Rwose papa twaramurwaje nacyo yatuveho nk'abana be. Kuko nako tutagize ngo kumane ubuzima. Ariko none dore mire. None dore byanze rwose. Yumvira nawe. Reka tukomeze twumve ibinyoma. Nawe. Twebwe rero ku ruhande rwacu twakoze ibishoboka byose nk'abana be tumwitaho ariko dore urupfu ruramutwibye. Ariko icyiza wenda twanashimiramo Imana. Nuko rwaduteguje kuko rwose twabashije kumurwaza neza nta kibazo yigeze agira. Rwose urupfu rumudutwaye aribwo twari dutangiye gufatisha ubuzima. Mbabajwe n'ukuntu agiye tumaze no kumwubakira inzu nziza. Mbabajwe n'ukuntu agiye tutamuhaye ibyishimo bisendereye. Mana we, ubu koko umutwari iki? Murabibona rwose ko twari tumaze no kumwubakira inzu nziza nubwo rwose tutari twakarangije kuyikorera amasuku neza. Nka Titirere rero w'ikigo nderabuzima, reka ngire ubutumwa mpa abaturage mwese mwadutabaye. Rwose birababaje pe, birababaje kuba hari abaturage bakicwa na malariya kandi twari tuzi ko twayiranduye ijana ku ijana. Ikigaragara rero ni uko malariya yongeye yagarutse kuko tugeze mu gihe cy'imvura. Mujye rwose mwibuka mwikize ibigunda n'ibidendezi by'amazi byegereye urugo kuko niho hantu imibu yororokera. Kandi nimufunga amadirishya n'inzugi kare, munibuke kurara mu nzitiramo ibikoranye umuti. Hano se ni kwa muganga? Ubwo butumwa uza butangire kwa muganga? Ubwo si ibyo bihuriye he n'ibyo turimo? Mutuze. Impamvu njyewe ndimo mbabwira ibi ngibi ni uko Muzeri yaranze kurara mu nzitiramibu. Mutuze, mutuze. Mwebwe ntabyo muzi. Njyewe ndabizere ga. Ikindi kubera ko imvura yegereje kugwa hari icyokere cyinshi. Rero papa yararaga arangaje amadirishya nkeka ko ari bw'imibu yamwinjiranyira mu dwingo. Ariko si yarimo gutanga amadirishya. None rero dore malariya rwose iramudutwaye. Abantu mwe mwirinde malariya, murebe ibyo dukoreye. Aha rwose nanjye rwose amakosa ndayishinja, amakosa nayanjye rwose, n'Imana imbabarire. Aha muranyumvira iki kinyoma koko? Mw'abantu mwe, amakosa ndayishinja kuko sinibutse kumukorera twa tuntu tuzitira imibu tujya ku madirishya no ku makositara. Rwose Imana imbabarire. Mani mbabarire n'ukuri. Niko, ariko nk'ubu birimo kwiriza kiriza. Niko mwabateka muto. Aka gakino murimo gukina hano ni bwoko ki? Niko, ntiwihana akabanga ngo umenye ibihe turimo koko. Ceceka nawe wandayo. Ntiwaracecekesha wowe n'ubamo. Ntasoni. Ntasoni. Maka, koko wakwihanganye ugaceceka. Ceceka ntikeze. Ubwo ni uburyo twumvikane. Ariko ceceka ntikeke ikimuhiye. Ntasoni. Koko aba batekamutwe abiyemeze. Abirasi, bakomeze batuje agarase bahimba inkuru zitigeze zibaho. Mama, kaka koko watuje. Ntabwo natuza. Tuza rwose wivanga ibintu, duhagayenge duherekeze umubyeyi wacu mu mahoro. Duhagayenge rwose. Niko washyano wibi. Wabwije abantu kuri ko papa yishwe natwe, abana bo ukareka kubeshya aho ngaho. Bantu muri aha masaha asigaye asara, nimumwishinge. Ngo yishwe n'abana be.
nitwe tumwishe se keretse niba ari wowe ubwo ni wowe none nako abantu mwadutabaye rwose bantu mwese muri hano umuteraniye hano nihanganire musaza wanje usanzwe numusazi muri iminsi rwose nibimenyetso birahari avuye mu bitaro byita ku bafite indwara zo mu mutwe ubwo nyine urupfu rwa papa rutumye yongera gusubirwa nta muntu wese utabizi nta muntu utabizi rwose musajya mubahindura amasaha mumbarize Ugani byo nangi rwose ndabizi muri hano. Ngiyewe makaka ndi muzima n'abantu bose barabizi. Urumva neza? Ariko barakomeje twatuvukana. Yegora. Kwakwese kubesha n'indiriwe ko papa yishwe n'agafuka ku mucanga kamugwehera. Ibyo ni ndubifashe. Ibyo imara bikura eh. Ngombe bose makaka yarasaze. Nakuntu umusaza w'umukire ufite abantu b'abasirimu yakwicwa n'agafuka ku mucanga. Yegora. Ahubwo musiri. Umva bro, waretse tukamufata tukamuterura tukamujyana mu rugo tukamufungirana. Arabamena n'imitwe. Uyu muntu aragiye makasa. Mwibeshe hagira unyegera mpite musunika ajyane na muzehe mu mva. Ako ubwo ubwo mwese ni mu byumva koko. Ahubwo zari bindi mpereze yose ugashaka. Ukora impereza. Umva iri mpereze wowe. Hasoni, mwabonye ko mfite isuka? Do, ngiyi. Hagira unyegera noneho muri mari. Ubwo se haraho haraho siyerekanye. Umva muhoza. Musirimu na Fabian na kubene Pahuro mwese. Ngo barange tumusa. Nubwo bitari bikwiye. Ariko tubanengera harwose kumva ya so Pahuro. Noneho uri ugiye muhiye. Oya yigira imbere. Yigirayo. Yigirayo noneho. Reka noneho ndefate ni jambo gufata. Reka nze munyumve. Nubwo uri kubona ko tukure kuvuga ibyo bisazi byawe. Umva ubundi tubone twagukira. Ntasoni. Umva. Mureke kunyita umusazi. Ahubwo niwe mwasazi. Rwose bantu mwaje kudutabara mu ntege amatwi mbabwira mbere na mbere mbanje kubashimira urumva abavuye kure nta mateka y'umuryango wa Pawulo muzi ariko abatuye hafi hano bose barayazi ku murongo rwose umusaza wacu papa witahi ndi umwana we wa gatatu gusa namubereye imbwa ndabisabira imbabazi rwose nanjye makaka papa rwose yari umukungu yari afite amasambu pe uyu musozi wose wa bushinga wari uwe ariko amasambu yari amaze yagurisha ngo aturihirire amashuri njyewe rwose narengejeho ndanamunanira abaturanyi murabizi none se nyine aravugisha ukuri rero nyine narekeraho munega amatwi mbabwire papa yatanze utwe twose ngo tube abagabo ariko dore twamubereye imbwa kugeza ubwo asaza yikorera imicanga kugira ngo abone icyo kurya none ejo ubundi agavuga ko umucanga kamugwe hejuru ahirimana nako munsi y'umukingo turabizi ngo kandi yari amaze iminsi arembejwe na malaria ativuje bose agize twebwe tumwishe kuko imyaka 70 ntiyari myinshi uriya makaka igiye kwigira umudokteri kandi yahoze nabibabwiye Makaka, vuga ni ibyinzi mubatse mu minsi 5 gusa. Ndabivuga byose. Ndabivuga byose nta kimwe ndi busige. Icyo nicyo nagira ngo nsorezeho. Abavandimwe banje amafuti bakoze yandakomeye kandi abaturanye mwese mwabonye. Nuko mwari mwanze kubatamaza. Nuko nubabonye umusaza amaze gupfa akaba ariko baza kumwubakira inzu. Niko inzu mutamwubakiye ari muzima murayimwubakira yapfuye ngo bigende bigutse. Icyiza ni uko wavuze ko wari warananiranye. Murimo gutekera ibiki? Ndababajije. Musubize kandi. Nanjye nubwo ntari muri uyu muryango. Nyine ntuhurimo. Ndagira ngo numve ijambo nanjye ngire icyo mvuga. Uravuga iki se wuzi iki muri uru rugo? Uravuga maka. Rwose ni ijambo rwose n'umuntu wakunze kuba hafi y'uyu musaza Pawulo muri iminsi ye ya nyuma. Nanjye ngire icyo mvuga. Wowe ijambo urarikwiriye rwose. Ngwino wigire hano imbere uvuge wisanzuye. Ariko izi ngegera tuvukane. Ihagire nimwe yongera kuvuga naho ngo wowe igisango igira hino wasangira na yo ndamuro se malaria rwose ibahoze bazi je guhera simwe rabi
ndabivuza umusaza Paul ashaje atakagombye nako navuga ko akenyutse kandi akenyuwe nabi rwose simwamuraze bararira titireri muhoza akabije rwose ahonga iyo mibo wabeshye atwinza umusaza akarwara malaria irarengana rwose nayo isaba imbabazi kuko abaturanye bicyamwishe turakizi twese ahubwo mwe nimushake ubundi bwoko bw'imibu y'abadwinzi kabatera ubwibone kwirarira umugugu ukudashima ubugegera n'indi mico mibi myinshi idakwiye abana b'u Rwanda ngaho nyine niba dusobanura iyo mibu yatudwinze twebwe bene Paulo niko niyi bene Paulo kuko ishema mwanze guhesha asakiriho muhuruzwe no kuri muhesha yapfuye ariko tubwirwa n'ikiri batara wa muhoza muhoza kuko imodoka yawe yanze kumutwara ari muzima none uyu mutwaye ari umurambo subiza kumushyingura mu isanduku isize verini itatse amasaha abo yarabaga mu nzu yenda kumugwaho bimaze iki ubuse iyi nzu nziza mu mwubakiye yapfuye nindi uzayibamo ako Fabia agiye nakubwiye zina nshuti za makaka ko zitagombaga no kugira ariko ngubu koko aka kanyara mutazutse mwamubwira iki buri wese ngiye kumuha ijambo atubwire uravuze ngo azutse kudangazutse ariko se muzi ijambo ariko rwose reka mbabwire ngiyewe rwose ni muhoza rwose wabintegetse ni wowe wabidutegetse na muhoza ako se musiri nawe koko nizeraga umuntu w'umugabo rwose nange ni muhoza wancutse ako se Fabia urabona nge ndagushuka se ndakuruta asoni ni nabucura abantu b'abagabo ibigwari gusa nasoni ni gute munyiyakana kandi umugambi wose twarawucuranye erega mureke kwitana ba mwana ubumva ahubwo ni mureke turangize umuhango wo gushyingura mu mahoro oya muhi nge ndumva bitarangirira bari ubundi mu mategeko ntangiza urimo ihana abana banze kwita ku mubyeyi ngo bo bagome bakurikiranwe bahanwe n'abandi bagome bose umuntu apfa muzakakoma Muri uyu mukino ishema rishengura wanditswe na Niyo Nteze Fiacre mwumvisemo Paulo mwakinwe na Katarebe Jerome Muhoza mwakinwe na Mugeni Eme Musirimu mwakinwe na Habukwaho ya Sente umuyobozi w'ishuri mwakinwe na Mugira Neza Samuel Muhire mwakinwe na Mukeshimana Musa Paulina mwakinwe na Mukeshimana Jeannette Makaka mwakinwe na Twagira Evariste Naho wabakinye Fabiane ni ndayambaje Jimmy. Umutoza wabakinye akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugira Neza Samuel. Ni mugira ijoro ryiza. Thank you.